Iyo aduha ubuhamya, aratubwira ngo i Butaro, yego, ngo yari kumwe n'abarwayi benshi ba kanseri, abari batarembye nkawe, ariko Imana yaramukijije. Yesu nashimwe. Nshuti y'Imana, uwaguhaye ubuhamya yarakize. Si natwe dukiza, ni Yesu ukiza, akabikora muri twebwe. Turizera tudashidikanya ko Yesu agiye kukugira neza. Nawe urabyizera, niyo mpamvu waje. Imiti ikumerera nabi ni irihe bere? Ni iri ngiri. Nta musatsi mfite. Oh, urumva kubera imiti. Izo ni ingaruka z'imiti. Ingaruka z'imiti, umusatsi uvaho. Hanyuma wowe umusatsi uracyawufite. Biramugeze ngo ni ukubera Imana. Zamura Imana icyubahiro. Ntacyo watanze, wowe uracyafite umusatsi. Eh? Ntacyo wakoze, wowe uracyafite umusatsi, uri muzima, uragenda bikemera, ni ukubera Imana. Uhora muri salon buri munsi, uhora kwiyogoshesha. Iyo umuntu arwaye kanseri, iriya miti ikuraho neza, ariko ndizera yuko uriya muntu Imana igiye kumukiza. Komera Imana amashyi menshi. Mbese namwe murabyizera? Haleluya! Iyo mubyizera bituma hari ibintu Imana ikora. Mujye mubabarira, mube mu zindi mbaraga z'amasengesho. Iyo mubyizera bituma hari ibyo Imana ikora. Imana yacu ni ishimwe. Humura, humura, Yesu arakoze. Reverandi, fata kuri abere kano kanya, rifateho, arifasheho. Wababara? Eh? Narifataho urababara? Tubwire cyane, shyiraho mikorofone. Afate gake, harimo n'ibyuma bashyizemo. Harimo ikintu bashyizemo? Icyuma. Icyuma? Hari ibyuma bashyizemo ngo kugira ngo nibanshiriza bajye bareba aho igeze. Ariko Mana we, zamura ikintu tuba dushima Imana. Mana, turagushimiye ko turiho, duhumeka, tugenda bikemera, tutari kwa muganga. Benshi bari mu mishinga idashira, ariko hari igihe umuntu ahura n'uburwayi, imishinga ikarangira, agasigara areba ko ubwo burwayi, kuko ubuzima agiye kubutakaza. Ndagushima Imana ko turi bazima, tugihumeka, tuvuga ngo Mana uri Imana ikomeye, urakoze, tugukomeye amashyi n'impundu nyinshi, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ayo mashyi ni ayawe, izo mpundu ni izawe, urakwiriye. Hanyuma mutunge ibiganza hariya. Hey! Mana ishobora byose, Mana ikomeye, uri Imana igira neza. Waraduhamagaye, uduhamagaro n'umuhamagaro, uravuga ngo tuzasengera abarwayi basakira izi mbaraga za kanseri. Nabonye ukiza kanseri, haleluya. Nawe yazanywe nuko ari kanseri wakijije, bamuhaye ubuhamya ko wakijije kanseri. Ntabwo ari twebwe twabikoze, ni wowe wabikoze. Ndibuka uvuga ngo uduhaye umugisha, uduhaye hano hantu ngo abarwayi bose bazahakirira. Mana, iyi kanseri turayishiririje. Abaganga ntibongera gupima, ntibongera kuyibona. Abaganga ntibongera gupima, ntayo babona, ntayo babona. Imusatsi igiye kumera, ntayo babona. Amaraso ya Yesu Kristo. Uyu mubyeyi aravuze ngo yabonye turi online, Abanyamerika bari kutwumva, Abiburayi bari kutwumva, oh, Abanyafurika bari kutwumva, hano iwacu mu Rwanda mu turere twose bari kutwumva. Mana, ndagushimye yuko hey! Batesosike lonete, Uwiteka aragukijije. Komera Imana amashyi menshi. Amezi atatu, amezi atatu, Yesu arabirangije. Komera Imana amashyi menshi. Amezi atatu, Yesu arabirangije. Isubirireyo. Haleluya. Amen. Bavuze abantu basezereye kwa muganga. Ego. Ariko njyewe ni njye n'umwana. Ni wowe n'umwana barabasezereye? Yego. Egera hano neza. Umwana- Baragusezereye.